Wagwan umeze gute nizere ko meze neza ni 10 things yandika sipo banguzane trending stories ziba ziri gutrendinga hano mwisimye dagadura muri rusange ariko mbere yuko nkuhereza kuri story naguteguriye reka mbaze ngubwire ko abo bitaba Charly na Nina ubu ngubu bavuze ngo abakobwa batatu bazigana indirimbo yabo Lavender ni indirimbo imaze ibyumweru bitatu n'imisi irengaho gato ko bazabaha 1 million ubwo abakobwa bameze neza ubwo urumva batangiye kwigaragaza abantu bazigana imiririmbire yabo muri iri ndirimbo bazabaha 1M ni challenge bise 1 challenge Lavender 1 million challenge ubwo urumva ko abantu bakunda 10 things mwatangira mukigaragaza kugira ngo iyo million challenge nabaje gutanga muzayegukana ariko nahita nkomeza kuri story nari ngufitiye uwo bita Trevor Noah numu comedy ariko akaba numu TV guy at the same time cyangwa umunyamakuru yideklara avuga ngo biramubabaza kubona uwo bita Kanye West cyangwa uwo bita Ye muri no miss ameze atameze neza ameze kuriya urumva ni ibintu bivuzwe nyuma yuko Kanye West atarameze neza n'uwo bita Kim Kardashian murabizi ko bameze nkaho batandukanye Kanye West atishyiramo imbaraga ashaka ko bongera gusubirana biranga ejo bundi rero niho yarari no kuvuga ko Kim Kardashian atamuhereza n'abana uko abishaka Kim Kardashian akaza kunyomoza ayo makuru ni Kanye West wagiye no kuri platform ya Instagram yarangiza agasiba ni na post ubu ngubu ni zero post urumva ko Kanye West bitameze neza ariko ndahita nkomeza kuri story ya Burnaboy Burnaboy rero murabizi ko yigeze gukundana n'umukobwa bita Steve London umukobwa afite mu gihe cy'1998 98 akaba ba mu Bwongereza rero Steve London ubu ngubu yamuritse umukunzi mucyashya kuri Instagram ye umukunzi mucyashya yakizeho nimbwa nyuma yo gutandukanya na Kanye West numu ex wa Kanye wa Burnaboy rero uwo mukobwa noneho abantu benshi batangiye kumwataka ariko Burnaboy kugira ngo mugarukeho nuko Burnaboy mu ijoro ryashize yakoze igitaramo Dublin naho bita muri Ireland ni igitaramo kitabiriwe n'abantu benshi barenga 113 hari harimo na mama we ariko amafoto yatunguye abantu benshi na video mama we ari kubyina nko muri rockstar ni mama we wagiye no kumufatira igitaramo murabyibuka neza igihe ajya gufata icyo bita Grammy Award uwo ni Burnaboy na mama we stay tuned stay focused kuri platform za Radio and TV 10 yandi Casper ndaza kugaruka mukanya muzani izindi trending stories muri showbiz ciao ciao